Murakaze neza kuri chano yacu ya Gasusuruko TV. Wowe uri gukurikirana iki kiganiro ufunguye kuri chano yacu, turagusuhuje tukwifurije amahoro y'Imana aho uri hose. Niba umeze neza ni byiza, niba utameze neza nabwo Imana ikorohereze. Tugiye rero kubereka uyu munsi video y'uburyo wateguramo umureti w'imboga za dodo wifashishije imboga za dodo nkuko muri kuzibona nziberetse ahangaha. Tugiye kwifashisha dodo ubwazo, twazikasemo udupande dutoya dutoya nkuko muri kubibona. Noneho turaza kwifashisha poivro, twifashishe igitunguru cya onyo, twifashishe amagi atatu, urusenda n'umunyu n'amavuta nta kindi. Uze gukurikira rero, ni umureti uburyoshye cyane umeze neza. Turi kugenda tubereka uburyo ushobora gutegura ifunguro rya mu gitondo cyangwa se na babandi baba badashaka kurara mu nda bagugaye, ukaba wakwikorera nk'aka kantu gatoya ukakarya ukarara wumva mu nda nta kibazo na kimwe ufite. Nicyo tuba tugamije kugira ngo tugende twungurana ibitekerezo. Rero reka tubereke uko bimeze. Ngewe ndi Josiane nk'uko bisanzwe muri iki kiganiro. Reka mbereke rero uko mbitegura. Ufite inyunganizi watubwira usharinge video yacu niba wayikunze, nurangiza niba utarakanda subscribe ukandeho kugira ngo tujye dushyiraho ikiganiro uhite ukibona. Reka rero dushyire amavuta ku ipanu dutangire mbereke uko ngewe mbitegura. Tugiye gushyiramo na pavuro cyacu. Dushyizemo akayiko k'urusenda. Mwakoze kubana natwe rero muri kuponu bategura umureti w'imboga za dodo. Mwabibonye cyangwa imboga z'icyatsi uko wabyita kose nta kibazo. Ubwo rero ndizera ko mwabibonye. Imana ikomeze ibarinde. Nge na Josiane iradukunda aho muri hose. Imana ikomeze kubarinda kandi mugubwe neza. Aho utarakanda subscribe uyikande, usharinge video zacu niba ari nziza, uduhe ibitekerezo kandi natwe dukunda ibitekerezo byanyu. Imana ibarinde rero, mukomeze kugubwa neza. Bye.